kubigira ibyo usubundi buzigira ubukoko cyo mugenda mu manda no mugenda kure ntabwo mba mureba mama kubera iki kubera iki utamureba mu maso afite mu maso hamwe afite ubwanwa afite iki nicyo bamukunda nawe urabukunda hari abakobwa bavuga ngo akunda umusore ufite ubwanwa kubera iki tubwire sinzi impamvu ariko ntabwo nakukunda ndetse bwungu bwongera iki nyine Buba? Cyo nyine? Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Ubusanzwe abakobwa benshi bo bakunda kwiyicarira agahise gutuvuta akanyaga isantere aragize akagira agakora ikintu bita ngo gukura gukura urakinze ni gute nyine uherekane noneho nkajya nyine nkurya amafaranga ukagira yarya gute nkakubwira ndashaka amafaranga nyine kikaba ari icyo ngicyo kiduhuza ntayampa sefini bigatubirangira ntayagwana gukishima iwayampa nyine ndakubwira ni uransura ukamuta ibanza ukira ute ngo kuri iki kuri mama nitaga kuri iki hanyuma ntayaguhuguka wita ubyanga cyane rwose bishatse kuvuga ko n'abasore tugaragira uko arushagirwa ndi nyine nk'amafaranga wenda ubwaje ku igare undaje mu modoka ubwo nyine ni urucabana tubwira uko byumva ntabwo ariko nabikora si byo ko nyine abenshi wenda ariko babikora ntabwo wabona umusore uje ku igare ngo abe ari we wemera kandi hari ufite imodoka reka ntugende ku kindi tuguze kubera impamvu babikora ariko nyine njye ntabwo ariko nabikora kubera iki wowe se kandi watubwiye ko ushaka gucuruza noneho nka botike cyangwa se nka bare wenda ihambaye cyane hano muri iwacu kandi nawe nyiri umusezo hari imbuga he ihuye ariko ahantu mu mujyi hari umukobwa wo mu cyaro waba ufite amaherena n'umusatsi kubera ko nyiri uri umusirimu ariko muri karitsiye nyine barakwemera ariko nyine harimo akantu Zari nama tsere tsere chi chade ba ko sabyu ruku. Ura tu beji. Agom de. Ura tu beji. Cyangwa akora business. Se ubasa gutera. Ko gucuruza ibijumba kandi ari ukora. Muri iyo butike cyangwa muri ako kabari. Kandi njye ncuruza ibijumba. Niho ndetse ubwo ntabwo byishimiye. Nibuze uko ngira cyangwa waba ari abakene ni ukubera iki se tubwire ngiye tuganira ubuzima busanzwe wageze kigali se wageze kigali wageze yo ryari ryari 2019
Nikiwa wange kidasanzwe. Kawanya hoga bambaye ne. Twari bambaye gute. Dukanze mwiza. Nyine ubona ko bakeye ugira wabireba naho kabe. Kuri naho ko bagiye basanzwe bona ko bajyana. Ibyo ntsabiriki. Nu am avut un motor, e un hașe, e un fit. Ura, e? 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 Ura, Gute. Mi-era mbonyara naje ndamukure. Eh, yimwe ndiko yagukundi cyo kubyira. Eh. Eh. Rumba barabikukundira nabo abandi. Ihari ikintu kibaho cyo kugenda ukaba nawe ndarunda arakubyira ati wandurizo. Eh, tugire ntaze n'ubyo bikora se tubone ibyo bikura mufite n'onda araje wonye nyine gutyo. Ugafite nka batara. Eh. Icyo cyo gutendeka tsuko. Agari ceza. Nu mă țangă băbii. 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 Nu mă țangă umwari hejuru cyane ndari umuhinzi ndari umushumba ndari umuntu ugana kugira ngo ugire abingeri zose ugukora n'uko ugo ngo icyo gihe ntabwo bibagora reka kugora nda nk'ubu tubwa n'urugero nta aba basore nda bari hano uko ari batatu nange na bari abandi twese turahuye turi nk'abashyirwa wabyitwara wabigenze ute Abihorera bisubira rimo nkijyana nago nabengera. Eh, umwe aramutse gwahagaye gocheri ade. Eh. Na batsepti. Wamwihorera se? Na mwihorera nti. Eh. Oya nago wamwihorera kandi wa umukunda. Oya, nako nabamba kunda bose. Mm. Nabafite umuntu. Yindi wajya kureba. Eh, oya. Bari kumwe. Eh. Nawe wamwireka gihe. Ugose bikaza mwahura ubutaka bigenza. Azi kwimye kabyorera nyine tugatangira. Eh, gasubwo nti wababara. Hari abakobwa njye twumva miya. Urayiba. Ubu nti wagira hera. Kubera iki? Hi. Tugira impamvu takwiye urakandi no amukunda. Kandi ari busa abasore baba bara bose ku buryo njya kwiye nashaka. Umuzeze. Ntabwo namuzi. Kari kitamubura. Umushaka gute sa? Tubwira ndu wa mukuru. Icyapa. Ubwo ni ngo none no twereke urabona ko nk'abasore. Bo aragenda akagira gutya avuga ati ngewe wenda na yakubonye agahita ari uko ntabona akanimero kawe. Urumva rero yagize akagwamagara ngo mugasangira nk'icyayi. Eh, akakubaza nyine amakuru. N'umukobwa wewe ushobora gutereka umusore gute? Yes, way. Can you remember? Go on, Mushak. I am not going to Ei, nu e chiar nina gukunda cyane rwose bishobotse nabyo nabikora eh ubwo se bira abyanze
Nu, eu am zis că mi-a rost. Ehe. Ena, eu nu știu că am zis că mi-a rost. Nu, eu am zis că mi-a rost. Ehe. Nu, eu am zis că mi-a rost. Ia, Ange, dragul și mire.